mwongeye kuri mwe bakunzi b'ikiganiro zikashoka nizere ko umeze neza cyane aho tugarutse mu ma update yacu agiye atandukanye. Ari ama update arimo aragenda avugwa hirya no hino, ayo akaba ari amakuru mashya cyangwa se amakuru arimo aravugwa muri showbiz cyangwa se mu bindi bintu bigiye bitandukanye. Hari ayo tuba dufite ahanga ya politique, hari ayo tuba dufite ya sport, hari ayo tuba dufite ya showbiz n'ubundi nk'ibisanzwe, ariko cyane cyane muri entertainment, cyane cyane hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda aho tuzana updates zigiye zitandukanye. Ngewe ubukuzaniye update ni Sky Menya kugira ngo dukomeze tugende tubana se tumenya ngo mu myidagaduro ho byifashe gute. So rero cyane cyane kuri uno munsi tugiye kwibanda mu makuru avugwa mu myidagaduro hirya no hino, ariko cyane cyane turahera kuri aya ngari kuvugwa kuri Skizi wa Mipango ati ni icyogere mu nkuba, ati umwami w'ababebi cyase w'abana. Se rero ubona undi ni influencer cyangwa se uwo navuga ngo nka Skizi wamenyekanye ku izina rya Skizi Gasuku, yose akaba ari amazina ye wa Mipango, icyogere mu nkuba, ngo umwami w'abana ni iki n'abagore ni iki. Ubona undi ni Skizi ari saga irimo iravugwa yiwe n'umukobwa cyangwa se umugore witwa Miki, aho navuga ngo bose bari muri saga ya danje. Ayo saga ndabizi muri no minsi bari murayumvaho iravugwa cyane, aho nabonaga tumba ari we muntu uri kwisunikiramo ibintu bijyanye icyo twakita nko kwinyegeza. So rero bafitanye saga yabo, se uraza kumenya ngo se byifashe gute hagati y'aba bombi, ko abari kwatsanyaho umuriro vipi wa kwani ibwiru bwazo niki. So rero another update ni update zirimo ziravugwa cyane cyane ziri kuvugwa ku irushanwa riteganyijwe cyangwa se ryari riteganyijwe ku munsi w'ejo, ryaraye ribaye. Ni irushanwa ryaje kuba ryagaragaramo Lionel Messi, wo bita Trump perezida, hano wo bita Kendrick Lamar waperforminzemo, ndetse Nandi ma update agiye atandukanye. Se rero turi bonye tugaruke kuri updates ziri kuvuga kuri Angelina Jolie, wakaba ari umukinnyi wa filimi navuga ngo wamenyekanye cyane mu bintu bya sinema cyane nka Angelina Jolie n'ubundi. Se rero nawe hari updates zirimo ziragenda zivugwa hirya no hino, aho turi buze kugenda tuzigarukaho tumenya ngo se ubwiru bwazo nubuhe. Se rero update dufite for right now, twaheraho akaduhere kwiziza Angelina Jolie. Nkuko nandi kubivuga, ngiye kugusomera inkuru yiwe y'ibyo yatangaje ku rubuga rwe rwa X kugira ngo tugende turushaho kugenda tumenya se byifashe gute hirya no hino, ariko cyane cyane turahera nka Angelina Jolie ubarizwa mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. So rero inkuru avuga ngo Angelina Jolie wanywaga amapaki abiri y'itabi ku munsi yahishuye icyatumye arireka. Umukinnyi wa filimi yahishuye ko yaretse kunywa itabi kubera filimi ya Tombolayiti yakinye mu mwaka w'2001 iri mu zatumye amenyekana nka Angelina Jolie. Yavuze ko gukina filimi byatumye areka itabi burundu. Ati njya gukina Tombolayiti nari nsanzwe nywa amapaki abiri y'itabi ku munsi, byahise biba ngombwa ko ngira imwe mu mico yanjye ndeka. Nari nzi ko bishoboka nyine, avuga ngo we ntabwo yumvishaga ko byibuze byashoboka. Uyu mugore yakomeje ati bitewe n'uko nagombaga gukina ndi indwanyi, banegetse guhindura imirire ndetse banshyira ku myitozo ngororamubiri ikaze. Namaze amezi menshi nkora imyitozo amanywa nijoro, ku buryo nabonaga umwanya wo gukora ibindi. Ni nabwo bahise bambuza kunywa itabi. Inkuru igakomeza igira ati yavuze ko yumvaga azareka itabi by'igihe gito kugeza arangije gukina iyo filimi. Icyakora nyuma biba umuco arireka burundu. Ati urumva rero ko filimi zahinduye byinshi ku buzima bwanjye. Uwo nawe ndi umukinnyi wa filimi Angelina Jolie
aho avuga yuko ibiyobyabwenge yanywaga cyangwa se yanywaga itabi ryinshi cyane rirengeje urugero bitewe n'uko yatangaje amapaki yanywaga cyangwa se bitewe n'amapaki yanywaga ku munsi yanywaga itabi ryinshi pe. Ibaze nawe amapaki nyine agera muri 2 ubwo n'amatabi ngereranyije bajya bavuga yuko mu ipaki habamo ubutabi 24, ubwo ni ukuvuga ngo ku munsi yanywaga amatabi uzagera nko muri 48. Like nawe nyine imagine kunywa umuntu muzima ku munsi akanywa amatabi agera muri 42. So rero anige wenda ari n'ibyo rero barifunzemo 12, ugasanga noneho ubwo yanywaga amapaki yanywaga amatabi 20 nangahe 8, hamwe yanywaga 48 ahandi akanywa byibuze tugeranyije anywaga nka 22. So rero ni itabi ryinshi cyane ku buzima bwa muntu. Uriya niyo urekepera buri munsi niko wica ibihaha byawe, niko uba ufite ingaruka nyinshi cyane zo kurwara kanseri y'ibihaha, aho tubibona benshi cyane yibasiye cyangwa se benshi cyane banywa ibyo biyobyabwenge yaba yarabibasiye akaba ari kanseri y'ibihaha. So rero kuryirinda nibyo bya mbere cyane ko yafashe umwanzuro mwiza cyane wo kuba yareka. uwo na undi ni Angelina Jolie. So rero update ni update ziri kuvugwa nanone kuri no rushanwa rya ribaye ryitwa Super Bowl, akaba ari irushanwa navuga ngo rikunzwe cyane kuri wa mugabane cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho navuga ngo ni irushanwa ryitabirwa n'ibyamamare ndetse rikitabirwa n'abantu batari bakeya, aho andimo amakuru arimo ararivamo cyangwa se amakuru yaraye arivuyemo yuko ryitabiriwe na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uwo na undi ni Donald Trump aho nawe yitabiriye rino rushanwa. Se rero mu bantu bari bitabiriye rino rushanwa ni umuntu bita cyangwa se ni umuhanzi w'umustar uzwi cyane nka Taylor Swift, uwo bita Lionel Messi, akaba ari umukinnyi wa filime, akaba ari umukinnyi w'umupira nawe dusanzwe tuzi cyane nk'icyamamare muri ruhago, akaba ari ndetse ari n'umukire, akaba ari n'umushoramari, akaba ari n'umuraperi, akaba ari n'umuhanzi cyane nka Jay-Z, nawe bari witabiriye rino rushanwa. Rero ikaza kuba umwihariko aho ryaje kuba ryagaragaramo na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump, aho nawe yitabiriye muri irushanwa mu bantu bari baje kuba bareba cyangwa se bahanga ijisho iby'iri rushanwa. Se rero uwo bita Taylor Swift ndetse n'uwo bita Lionel Messi, Jay-Z na Trump mu byamamare byabonetse kuri Super Bowl, akaba ari Super Bowl nk'umukino uzwi cyane. Rero Super Bowl ni umwe mu mukino ukomeye ku isi waraye ubereye muri New Orleans, aho ngaho akaba ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hitwa New Orleans muri USA. Philadelphia Eagles yatsinze amanota 40 kuri 22 ya Kansas City Chiefs. Rero akaba ariko byari byihagaze cyangwa se byari byifashe mu ijoro ryakeye, aho navuga ngo byari umuriro cyane aho byari umuriro mwinshi cyane ku bijyanye n'ibyino rushanwa cyangwa se mu byaranze iri rushanwa rya Super Bowl. So rero another update ni update ziri kuvugwa ku mukobwa wamenyekanye cyane muri korali cyangwa se nk'umuririmbyi wo muri korali Ambassador. So rero yitwa Uwase Natasha, wamenyekanye muri Ambassador of Christian Choral cyangwa se Christian Choral, iri mu zikomeye zikorera umurimo w'Imana mu itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa 7 mu Rwanda, agiye kurushinga. Uyu mukobwa yashyize hanze integuza y'ubukwe bwe n'umusore witwa Promesse, akaba rero bafitanye ubukwe bwo kuba byibuza baba bitandukanye n'ubugaragu, akaba ariko tuvuga gutyo, aho navuga ngo ni ikintu cyiza cyane kandi tubifuriza kuzagira urugo rwiza cyangwa se urugo ruhire ndetse no kuzanezererwa mu rugo rwabo, tubifuriza urugo rwiza. So rero niza update ni ufite for Nandi Sky Menya ni ya Pablo Papito Patrick Content Kirikasiko Pista, it's ya Pack and Shop Boy, I know the Shina Devane the Qui, it's ya Shop DJ Sky Misimo. Tuze kubona muri update z'ubutaha. Ciao ciao.